Amagambo Kristo atubwira niyo mwuka kandi niyo bugingo. Ni ngombwa yuko kugira ngo tugire ubugingo buhoraho nuko twakira amagambo ava mu kanwa k'Imana. Kugira ngo tugire ubugingo buhoraho nuko tunezezwa tugakunda kwiga ijambo ry'Imana. Ndasuhuza mwebwe mwese mukurikiranye Holy TV ku mpande zose z'isi. Ubashuhuje yitwa Pasteur Yohana Ndeze Fideli, nkaba nkorera mu itorero rya Holy Spirit Church in Rwanda. Umushumba wanjye akabara ari Bishop Umuhoza Arine. Ubu tugiye kwigana ijambo rikomeye riboneka aha ngaha mu ijambo ry'Imana ari ryo Bibiliya. Iki cyigisho kizajya gicaho buri wa gatanu, cyitwa ngo menya Bibiliya ijambo ry'Imana. Inshuti z'Imana rero, uwo ni wo mugambi dufite kubakunda Bibiliya ijambo ry'Imana. Ndagira ngo tugende tuyisesengura twiga tureba amagambo yayo meza kandi akomeye aduhesha ubugingo buhoraho. Bibiliya ni igitabo cyanditswe n'abantu benshi batandukanye kandi cyahumetswe n'Imana. Muri uyu mwanya rero Bibiliya ivuga iriti, muri Timoteo wa kabiri mu gice cyaho cya gatatu ku murongo wa cumi na gatandatu iravuga ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Iyi Bibiliya, iki gitabo nicyo cyitwa ibyanditswe byera, kandi amagambo yose arimo avugika neza yuko yahumetswe n'Imana. Mukuri iyi Bibiliya ifite ibitabo byinshi. Mu Isezerano rya kera hagaragara yuko ari ibitabo 39, Isezerano rishya rikaba ibitabo 27. Ibi byanditswe n'abantu bari batandukanye kandi bari batuye ahantu hatandukanye. Ibi byanditswe harimo abami, hari harimo abantu b'ibikomangoma, hari harimo abantu b'abahinzi, hari harimo abantu bakoraga imirimo boroheje cyane, abandi bari abarobyi, nibo banditse kino gitabo. Rero bari bahumekewe n'umwuka w'Imana. Ibyanditswe byera byose ngo byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu, bikamwemeza ibyaha bye no kumutunganya
no kumuhanira gukiranuka rwose. Rero ibi iki gitabo ni ngombwa ko buri muntu wese agira umwete wo kugira ngo akige, agira umwete. Niba uri umuntu uri mu rugendo rugana mu ijuru, ni byiza ko tumenya iki gitabo. Niba uri mu rugendo rugana mu ijuru, ni ngombwa yuko umenya aya magambo yandikishijwe n'Imana. Yesu yabishimangiye neza mu gutegeka kwa kabiri, igice cya 30, ubwiye aya magambo meza aboneka ku murongo wa 11 ukageza ku wa 14. Yaravuze ngo kuko ayo mategeko ngutegetse uyu munsi atarayo kukunanira kandi ataraya kure ngo utayageraho, ntari mu ijuru ngo ubaze uti ninde uri butuzamukire mu ijuru ngo ayatuzanire, ayatwumvishe, tuyumvire. Kandi ntari hakurya y'inyanja ngo ubaze uti ninde uri butwambukire inyanja ngo ayatuzanire, ayatwumvishe, tuyumvire. Ahubwo iryo jambo riri bugufi cyane, riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe ngo uryumvire. Yesu nashimwe. Iri jambo ntago riri kure, ahubwo ngo riri mu kanwa kawe, riri mu mutima wawe, riri hafi yawe. Iri jambo ribereyeho kugira ngo uryumvire, aba ari ryo rikuyobora, ubashe kugenda mu nzira nziza itunganye. Na mwebwe mukurikiye Holy TV, ni byiza yuko ijambo ry'Imana ritubamo, kuko Yesu ni we wabivuze aha ngaha mu gitabo cy'Ibyahishuwe. Aravuga ngo hahirwa umuntu usoma amagambo y'ubu buhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Ni itegeko ry'Imana kugira ngo umuntu wese wumva ari umukozi w'Imana, umuntu wese wumva yubaha Imana yararokotse, ni ngombwa yuko yiga ijambo ry'Imana. Gusoma ni byiza kandi ni itegeko ry'Imana. Agasoma amagambo y'ubu buhanuzi kandi ngo hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri byo. Ushobora kuba utazi gusoma ariko ukajya aho bagusomera. Rero urahirwa niba wumva neza amagambo yanditswe muri iki gitabo Imana yandikishije, kugira ngo aya magambo atuyobore, aya magambo aduheshe bwa bwenge twabonye. Umwami wacu yakomeje kugenda aduhugura avuga muri Yohana igice cya 6, muri Yohana igice cya 6 ku murongo wa 63, aravuga ngo umwuka ni utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Aravuga ngo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Yo, haleluya bantu b'Imana. Amagambo Kristo atubwira niyo mwuka kandi niyo bugingo. Ni ngombwa yuko kugira ngo tugire ubugingo buhoraho, nuko twakira amagambo ava mu kanwa k'Imana. Kugira ngo tugire ubugingo buhoraho, nuko tunezezwa tugakunda kwiga ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niryo umwami wacu yaduhaye kugira ngo rituyobore muri iki gihe cya none turi mu isi iteye akaga yahindanye. Iyo dusomye muri Yohana igice cya 5 ku murongo wa 24, haravuga ngo ayo magambo nayo ni Kristo wayashimangiye. Aravuga ngo ni ukuri ni ukuri ndababwira yuko uwumva ijambo ryanjye akizera uwantumye aba afite ubugingo buhoraho kandi ntazacirwaho iteka, ahubwo abavuye mu rupfu ageze mu bugingo. Umuntu wese wumva amagambo ya Yesu akayizera, uwo nguwo ngo abavuye mu rupfu kandi ageze mu bugingo buhoraho. Uwumva ijambo ryanjye akizera uwantumye aba afite ubwo bugingo.
ni ukuvuga ngo ubugingo ntabwo buri kure yacu, ahubwo ubugingo bw'Imana buratwegereye cyane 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 cyane. Yesu yabishimangiye neza mu gutegeka kwa kabiri, mu gutegeka kwa kabiri igice cya 30 niho yongeye kubivuga neza. Aya magambo meza aboneka ku murongo wa 11 ukageza ku wa 14 yaravuze ngo kuko ayo mategeko ngutegetse uyu munsi atarayo kukunanira kandi ataraya kure ngo utayageraho, ntari mu ijuru ngo ubaze uti ninde uri butuzamukire mu ijuru ngo ayatuzanire ayatwumvishe tuyumvire, kandi ntari hakurya y'inyanja ngo ubaze uti ninde uri butwambukire inyanja ngo ayatuzanire ayatwumvishe tuyumvire. Ahubwo iryo jambo riri bugufi cyane, riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe ngo uryumvire. Yesu nashimwe. Iri jambo ntago riri kure, ahubwo ngo riri mu kanwa kawe, riri mu mutima wawe, riri hafi yawe. Iri jambo ribereyeho kugira ngo uryumvire, aba ari ryo rikuyobora ubashe kugenda mu nzira nziza itunganye. Cyo gituma Yesu yavuze muri Yesaya aravuga ngo umuswa ngo nubwo umuntu yaba ari umuswa ntazayoba iyo nzira, kuko ngo niyo yagera ahantu hari inzira nyinshi mu mayira abiri ngo azajya yumva ijwi rimubwira ngo komeza iyi niyo nzira. Rero nta handi tuzabikura nuko tuzaba twifashishe iri jambo, ari ryo rituyobora, ari ryo dutegera amatwi, ari ryo dushaka mu bwenge, dushaka kumenya Imana, dushaka kumenya Uwiteka n'umugambi adufiteho. Nshuti z'Imana, iri jambo ni ryo kwizerwa kandi ni ryo kwiringirwa. Yesu yakomeje ahugura abantu bashaka kuba abigishwa be kandi bakayoborwa n'ijambo ndetse bakitegura kuzaba muri cya gihugu cyo mu ijuru. Abivuga neza muri iki gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cyaho cya 22. Igice cya 22, nshuti z'Imana, ku murongo waho wa 6 yabibwiraga Yohani umuhishuzi, aramubwira ati ayo magambo nayo kwizerwa kandi nayo ukuri, kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho vuba, kandi dore ndaza vuba. Hahirwa uwitondera amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo. Amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ni amagambo akomeye, akwiriye kwizerwa, akwiriye kwiringirwa mu buryo bukomeye. Umwami wacu yabwiye Yohani ngo ugende ubwire abantu ko aya magambo nkubwira ari amagambo yo kwizerwa. Mwumvishe ko Yohana atangira mu byashuye igice cya mbere umurongo waho wa 3 yavuze ngo hahirwa abantu bumva aya magambo kandi hahirwa usoma akamenya neza ibyanditswe muri iki gitabo. Bene uwo nguwo nta mwijima uzamugota, bene uwo nguwo nta kujijwa kuzamuzaho, azagira ubwenge bwose buvuye mu ijambo ry'Imana. Ku murongo wa 8 ngo njyewe Yohana numvisha ibyo kandi ndabireba, maze kubyumva no kubireba ngo nikubita hasi imbere y'ibirenge bya marayika wabinyeretse kugira ngo muramye. Ariko arambwira ati reka da, ndi imbata mugenzi wawe kandi ndi mugenzi wa bene so b'abahanuzi. Yohana yari amaze kumva ibintu bitangaje, yari amaze kureba uburyo
hazabaho intambara hagati ya Kristo na Satani ariko abona uburyo Imana yarwaniriye abantu b'Imana bagatsinda abona abacunguwe bajyanwa mu ijuru abona abacunguwe bahabwa ingororano z'abera abona abacunguwe batuje bameze neza bicaranye n'umwami wabo mu gihugu cyo mu ijuru arangije rero atangaye nuko ngo yikubita imbere ya marayika wari umaze kumusobanurira ibyo nuko aramubwira ati reka ndimbata mugenzi wawe ndetse n'uwa bene so babahanuzi ati ndimbata mugenzi wawe na bene so babahanuzi ngo ndetse n'uwa bitondera amagambo y'iki gitabo na marayika avuga yuko yitondera amagambo y'iki gitabo aya magambo ibi bivugwa muri iki gitabo byose abamarayika bahora babyitegereza babyigiraho bareba uko bigenda uburyo bikorera mu bana b'Imana biringiye rino jambo bakaryizera nabo baba bafitiye amatsiko ku murongo ukurikiyeho wa cumi aravuga ngo kandi arambwira ati amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ntuyazigame ngo uyagire ubwiru reka hangaha tuhumve neza yarabwiwe ngo aya magambo y'ubu buhanuzi bwo muri iki gitabo Yohani ntayazigame ngo ayagire ubwiru ni itegeko yuko agomba kuyamenyesha abantu bose uri munsi y'ijuru agomba kubimenya aramubwira ngo ntuyazigame ngo ayagire ubwiru ngo kuko igihe kiri bugufi igihe kiri bugufi mugenzi nyuma yo kumva ubutumwa bwiza nyuma yo gukwira mu isi hose abantu bakamenya neza ijambo ry'Imana abakizwa bakakizwa abatabyemera bakabireka bakajya mu ruhande rwa Satani rwose byanze bikunze umwami wacu azaza ntabwo azatinda azaza gucungura abantu be ku murongo wa 18 haravuga ngo uwumva wese amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ndamuhamiriza nti nihagira umuntu uzongera kuri yo Imana izamwongeraho ibyago byanditswe muri iki gitabo kandi nihagira umuntu ukura ku magambo y'iki gitabo cy'ubuhanuzi Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no kuwa rwa rurembo rwera byanditswe muri iki gitabo ni ukuvuga ngo tugomba kwiga neza iki gitabo umuntu yitonze ijambo ku ijambo umurongo ku murongo tukamenya icyo Imana ivugana natwe tukamenya icyo Imana dushakira tukamenya icyo Imana duhamagarira kandi cyo ngicyo tukagikora byanze bikunze kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo hahirwa abantu bumvira bakumvira amateka n'amategeko Uwiteka Imana atwigisha abo ngabo bazagira umugisha wo kuzajya kuri cya giti cy'ubugingo wo kuzabona umugabane wo kubana na Kristo mu gihugu cyo mu ijuru rero nshuti mwese muteze Holy TV amatwi murumva neza yuko kwiga iki gitabo ari byiza kwiga iki gitabo biranejeje kandi nicyo kirimo inzira yose rukumbi itujyana mu gihugu cyo mu ijuru rero ku murongo wa 20 w'igice cya 22 ibyahishuwe birangije aravuga ngo uhamye ibyo aravuga ati ye ndaza vuba aravuga ngo amena ngwino mwami Yesu ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe mwese amena iri jambo nirimara kumvikana mu matwi y'abantu bose rigeze ku mpera z'isi rikagera mu moko yose rikagera mu ndimi zose rikagera mu bakomeye ndetse no mu boroheje nta kindi kizaba gisigaye nuko umwami wacu azagaruka azaza gutwara abantu bamwubashye hanyuma akabajyana mu gihugu cyo mu ijuru aho bazaba banezerewe iteka ryose uyu munsi nta magambo menshi turi buvuge ahubwo uyu wari umwanya wo kutangiza iki kiganiro ngo tumenye Bibiliya ariyo jambo ry'Imana
iki kiganiro kikaba kizajya kinyuraho buri wa gatanu hanyuma inshuti zikunda gusoma Bibiliya abantu mukunda ijambo ry'Imana muze dufatanyirize hamwe twige neza igitabo cy'Imana kandi tugende twakira ubugingo bukirimo mwumvishe yuko ngo uwumva aya magambo wese ngo niwe ufite ubugingo buhoraho kandi kirakavuga ngo naho yaba yarapfuye uwo azongera abeho kandi uyumva akayizera kiriho uwo ngo azabaho iteka ryose ntabwo azapfa ayo ni amagambo yavuzwe n'umwami wacu Yesu Kristo rero tugera ku musozo w'uyu munsi w'iki kiganiro ndagira ngo turangirize kuri iri somo ryo muri Yesaya 55 Yesaya 55 ku murongo waho wa mbere hararikira buri mwe wese kugira ngo aya magambo ayumve haravuga ngo yemwe abafite inyota ni muze kumaze kandi n'udafite ifeza nawe naze nimuze mugure murye nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi nimuze nshuti z'Imana nimuze twige neza ijambo ry'Imana kandi uru rugendo rugana mu ijuru dufatanirize hamwe kurugendanamo abana b'Imana duhugurane abana b'Imana dufashanye yahuye intambara zizi dufatanye kuzirwanya kuko Satani ni urwanya abantu b'Imana dufatanyirize hamwe kandi twiga ijambo ry'Imana twicishe bugufi dusenga ku murongo wa kabiri ngo ni niki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya by'ukuri niki gituma mukorera ibidahaza mugira umwete wo kunyumvira mubone kurya ibyiza ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho mugira umwete wo kumvira ijambo ry'Imana twigane neza ijambo ry'Imana tumenye ukuri kwayo dukure mu bwenge Yobu ni wowe wabivuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka kandi twabonye neza yuko rwose iri jambo ryigisha ubwenge umuntu wize neza rino jambo umuntu wagiye yubaha uko ijambo rimutegetse akagenda nk'uko rivuga afite ubwenge butarondoreka kandi uwo ngo ntazakorwa n'isoni inshuti rero bavandimwe muri mu rugendo rugana mu ijuru ndumva uyu munsi nabararikaga kugira ngo buri wa gatanu tujye duhurira kuri Hol TV tuganire neza amagambo y'Imana tugiye kuzumva byinshi ubwira ubukomeye buri muri iki gitabo tubusobanure tugiye kuzumva byinshi by'uburyo Imana yadukunze igatanga umwana wayo w'ikinege akadupfira tugiye kuzumva byinshi by'uburyo Imana yateguye inzira tugomba kunyuramo kugira ngo tuzabane nayo tugiye kuzumva byinshi tumenye ibyiza biri mu gihugu cyo mu ijuru tugiye kuzumva byinshi turebe yuko uburyo tuzataha igihe kimwe Kristo akabana natwe nshuti rero mu magambo makeya ndabifuriza kugubwa neza ndabifuriza amahoro y'Imana ndabifuriza kuzagera mu gihugu cyo mu ijuru amahoro reka rero turangize nsenga ngira nti Imana yo mu ijuru ibagirire neza kandi abateze amatwi bose Holy TV Imana yo mu ijuru ibahe kumva neza iri jambo kandi iduhe kugira ngo turusheho kwitegura kujya mu bwami bw'Imana mwami wacu rero mani ikomeye
Mana igira neza, Mana y'urukundo, turagushimira ko wandikishije iri jambo kugira ngo riyobore ubwoko bwawe, kandi iri jambo ukarishyiramo ubutunzi bukomeye, ukarishyiramo ubwenge buyobora abagenzi, kugira ngo nyakubahwa Uwiteka bitandukanye n'ibibi, bitandukanye n'ibitagira umumaro, bitandukanye n'ibidatunganye byose, bitegura kugira ngo nyakubahwa Uwiteka bazabane nawe. Ngaho rero komeza ubashyigikire kandi ubahe kugubwa neza, amahoro yawe akomeza abe kuri bo kugeza umunsi tuzongera guhurira uyu munsi. Nyakubahwa Uwiteka turi kumwe, mbyambaje kandi nizeye kubikoze mu izina rya Yesu Kristo. Amena.